iryinyo ryawe grill ya twanzu itwereke urishya akawe byagenda gute ndabona wori ice as turi mu birombe hano yeah ukuvuga ngo iryinyo nikoze muri materi ya zahabu ubishaka dushobora kugufata igipimo twakagurisha gold hanyuma wowe tukagukorera iryinyo hanyuma wowe ukaritwara iryinyo nyine nkuko ubishaka nkaba abantu bafite ikibazo wenda cy'iryinyo ryaravuyemo dushobora kurishyiramo n'umuhanzi akaba n'umunyamakuru kwafata ku mavuta yakoze video agifite gute kigome okay ikigoma se nago kigire ikibazo ku buzima ibintu urabirota mu nzu zawe ibintu by'ubirota yurara ukarota byo wire ukarota ukarota this ukarota masaha ko byose ntibiro inzozi zanjye nge ndarota live store ndarota produit abanyarwanda bakeneye ndarota produit abakiriya banjye bari kumbaza izo nzozi zanjye ngano ngambira nkiri joro cyane nagwizurota iri joro iri joro Chiqui Legacy TV muri kumena njyo boy don Captain Paxson why not you musi dishye cyakumenya ni byo bita jewels njangi omwe bakunda kubita birombe nanjye mboye number jewel ukaba number jewel ice so dishye kumenya byinshi kuri jewel niji ice niji but anyways one of the best mwe mwanu barenze kabisa kuzana jewels mu Rwanda Send them to Rwanda. Where they probably should come to Africa. Why not? They can do one to come in Norway. Then you're gonna what's up? Big Mac Robert, how you doing? Ajemo COVID. Yeah, man. Ajemo COVID. No kore kuri microphone ya. Ajemo. Ajemo COVID. Dari ko tu kama pushing hard. Yeah. So now right now. Sorry. Robert. Yeah. Jewels. You have said jewels. You have used nagoba jikorao. You have used ice. Nichi. Jewel nichi. Ibirombe nichi. Jewel ubundi ni ibintu biri minerals ariko bishobora kuba bishobora gutransforma mu ikindi kintu bikaba ari ikintu cyo gifite carte n'ibyo natwe ducuruza hanga mu the live store ikaba ibyo bintu dusigaye twimporta ducagwa n'ibyo bintu dushaka kugira ngo dukomeze duha abanyarwanda ibintu bifite quality ariko nakwa jewels niki ibirombe niki bakunda kuvuga ngo jewels nanyi nazambaye nazambaye urabona biri mukwa nakwe nukorewe nukore iki nukorewe just twambaye ibirombe ibirombe jewels niki nchi nchi shakudu soba na koni byabintu ufite hano jewel ni ukuvuga ngo ni ikintu gifite value ni we ryagaciro rifite value buri mustari wese akifuza kwambara nanjye niyo mpamvu nabizanye mwahanga kugira ngo mbyegereze abastari b'abanyarwanda bashaka kuba bakambara ndetse n'abanyamahanga bashobora kutugana bakabaye bona Utka Robert, right? Yeah, it's Robert. Robert? Yeah. Ara kaskenshi anagahari, abantu bafite amaduka y'imyenda, abantu bagusha amatelefone, we kuki wa focus sinzi, uravuga, you know what, the kanzane, aya masaha yose. Ibi bintu nje bindimo narabikundaga kuva na kera, niyo mpamvu buriya gukora ikintu ukunda biba byiza kurushaho. Nanjye niyo mpamvu nagiye muri game kuko ni game ima mu maraso niyumvamo nzi neza niyo mpamvu gukora ikintu uzi neza ugomba kugikora kiri mu buryo buri perfect yeah ariko kwa waratube namatwi ngabona wambaye bling bling izo nambaye nakwe ni jewels n'ibirombe bimusi yeah ariko ushobora gukunda ikintu ariko icyo kintu atari ngombwa yuko ushobora kuba mfite ama rings mfite ama necklace ariko si ngombwa ko ushobora gushyiraho ama earring ntabwo ari ngombwa yuko ibintu byose niba ubinabicuruza ari ngombwa umuntu ashobora gucuruza inzoga y'akatazinywa nshobora nanjye gucuruza ibyo bintu ariko nshobora kwambara bimwe ariko ibindi simbyambare niyo mpamvu wambaye utudukomo twa ni made in Africa, made in Rwanda, made in Congo, made in Zambia, made in Zimbabwe, made where? Izi ngizi ni ama braceli ariko ari importe ntabwo ari made in Rwanda ariko na made in Rwanda wajya kuri zimeze gutya ariko nkunda ibikoma muri make niyo mpamvu ngiye mba ntwambaye ndanabigurisha mwana biba birimo iyi minsi tubona abana bambaye udusaro imisaro abahungu bakambara ajya babite udusaro Nanao bambaye inigi ya wo gukina niji wo gurisha inigi ziba zirimo biterwa na komandi y'impaye ndazikunda nase ubona umuntu w'umuhungu yakwambaye inigi koko biterwa nibyo burimo kuko urunigi buri arufite rusigisobanuro kuri urunigi narwo ruri mu kintu cy'umuco nyarwanda ariko iyo mbonye bibi wanjye yambaye urunigi nanjye ngambara urunigi difference ari yanjye na bibi wanjye ni iyihe cyangwa no gusiga inzara oya ntago ari ibyo ngibyo buri urunigi rufite igisobanuro umubajije neza akubwira igisobanuro cy'urunigi buriya mu muco nyarwanda urunigi rufite igisobanuro cyarwo shobora kuba nakizi neza ariko uzakora research yego nzayikora cyangwa tubaze Mr. Google of course okay anyways no one else asa ndetse tubanze tugende none kuri dite aha ufite hano igikapu iki gikapu iyi ni Louis Vuitton irimo ijwi tayari
iri Louis Vuitton irimo ama sunglasses, the sunglasses yamo ama brands atandukanye nk'ingi ni Cartier. Yeah, ni Cartier mfitemo ama Ray-Bans mfitemo. Yeah. Kandi close to the microphone. No nyirukanse tugende pore pore. Bazunyereke iki gikapu kirimo? Iki gikapu kirimo ama sunglasses y'ubwoko butandukanye, harimo ama Cartier, harimo ama. Tugende none kuramu kamwe kamwe tureba. Harimo ama Cartier nk'iyi ni brand. Cartier ni iki dusobane neza. Iyi ni brand. Uretse gato. Kubuye no umuntu cyakuza kugura izi brand abanza amenye cyagiye kugura neza. Bisobane pore pore kamwe kamwe. Nk'iyi ni brand ya Cartier. Ikaritsiye ni brand ya Abafaransa cyangwa ni yandi mutwifye ndi chef de Cartier. Oya, enje ni brand ya Cartier abayizi babayizi, ikora ibintu byinshi bitandukanye, ikora amasaha, ikora marinette, ikora utuntu twinshi dutandukanye twiza turi Cartier. So Ray-Ban yitwa iyi ni Cartier. Ibihagaze nk'amafaranga ibihagaze nk'ibihumbi nka 80. Ubwo none for instance bwese tugende pore pore nk'umuhanzi ufite amafaranga yashaka gusa neza ajye muri concert asa neza, yaba afite igikapu yazana ibag yose akaza kuri. Nabonye ba Davido bazana bag muri Amerika, bazana bag izo amafaranga akashyira ariya bakamuha ama grills. None se umuhanzi wumva afite amafaranga yiwe yaza afite nkanga kugira ngo atahane ibintu bisa neza gutya, ashaka nka outfit wenda linete, akaba ashakamo isaha, akaba ashakamo necklace, akaba ashakamo earrings, ashobora kuzana nk'ibihumbi wenda nka 250 akagenda ameze neza kandi afite ibintu biri quality. Okay. Ibihumbi 200? Na 50. Ubwo ibihumbi 250 ngaho tugende pore pore. Izi cultures tubwiye? Izi ngizi zishobora guhagarara ibihumbi 60, zishobora kumushakira necklace ihagaze nk'ibihumbi 120, zishobora kumuha nk'iyi kashimane iri kumwe na gourmet ya, for example, sorry, zishobora kumuha nk'iyi kashimane. Bikajyana ni necklace yayo. So in icyo ushaka kuvuga is Ray-Ban ni bigurutya birajyana. Ubwo bwo outfit imeze gutya birajyana, then bishobora kugenda gutya. Yeah, bishobora kujyana gutya, dushobora no kumushyiraho. Yego, dushobora kujyana gutya. Hano harimo n'amasaha ndari Cartier ashaka kujyanisha kuri brands za Cartier, dushobora kumwambika isaha ya Cartier, linete ya Cartier na necklace. Dushobora no kumuha n'ikindi kintu wenda n'urugero. I'll close to the microphone. Anga dufite mo. Cyangwa fata microphone kugira ngo bimo better. Anga dufite mo ama wallet. Yego. Anga. Sound hano. Yego. Anga dufite. Hano. Dufite mo ama wallet izi. Izi wallet izi. Harimo brand ya. Yeme ndabona naguza kamaro kayo. Harimo brand z'ama Cartier. Cartier igira brand nyinshi. Ni ukuvuga ngo Cartier iba ari brand ariko ikaba ifite materiel nyinshi cyane zitandukanye nk'iyo wallet ni Cartier. So muri make yambaye gutya n'urugero umuhanzi ajya kuri concert agomba kugenda yambaye 60 hano. Hano bikaba yangahe zose azamba gutyo? Byose ashobora kubyambara gutyo, it's okay, byaterwa n'ukuntu ashaka kujyanisha. Ariko byose ashobora kubyambara gutyo. Na wallet ku ruhande tukaba twamuha na capes ku buryo ashobora kubyambara, ubona byose bijyanye. Anyways, tubanze tubishyire ku ruhande. Iryinyo ryawe grill ya tubanze itwereke urishya akawe byagenda gute? Ndabona wori ice as turi mu birombe hano. Yeah, uri kuvuga ngo iryinyo nikoze muri materiel ya Zahabu. Ubishaka dushobora kugufata igipimo tukaba twakugurisha gold, hanyuma wowe tukagukorera iryinyo, hanyuma wowe ukaritwara iryinyo nyine nk'uko ubishaka. Nk'aba bantu bafite ikibazo wenda cy'iryinyo rya ryaravuyemo dushobora kurishyiramo. Yeah. Then outfit ya mbere ni iyi. Then banza subize mana kwanza ibya mbere atugende ku byindi bya kako turacyari hano na turagira na hano na ngo turagira na ari hejuru. Okay, then tujye kuri izingizi na ama flask ashobora gushyiramo icyayi, ushobora gushyiramo ama coffee arashyushya hanyuma ikanakonjesha. None se nge nkagenda nge nkigura iteremusi yanjye nkafata n'igikapu nkayishyiramo inyuma, ubu itandukanye ari n'iriye. Oya, utu ngutu ni utuntu turi brand wana kingi ni Hermes. Hermes nawe urayizi ibyayo byose, urasobanutse. Hano njyewe mbwenda bize yakubwira abantu bari kureba hano. Turagira ngo tubabwire ko tugomba kuzana ibintu bitari common bitandukanye n'ibyo basanzwe bazi. Niyo gahunda yacu. Itandukanye ari n'iri muri day life niho turi. Nubu niho turi, turi muri day. Turi muri day life store. Exactly, niho turi. Ndacya tugende pore pore. Nge nakubaje ngo nge nkafata iteremusi yanjye nkashyira mu makaru yanjye cyangwa icyo cyanjye gisanzwe nkashyira mu kabaga inyuma, itandukanye ari n'iyi n'irihe? Itandukanye rihari nta rindi,
byose ziba zishyushye ariko no kuvuga ngo engine ni brand nago binzi ahubwo akabumbwira ngo nago bisa gufata igikapu gwe kigikapu exactly nyo nashaka kugira ngo ngereho no kuvuga ngo n'uko ni modoka ziba ziri ku isoko ko zose ntizigura kimwe kandi zose ziba zigenda nizitere munsi nazo niyo mpamvu zitagura kimwe kandi zose zijya mu cyayi no kuvuga ngo iyi ngiyi iri tere munsi y'abantu b'abasirimu iri brand kandi ntoya ushobora kugenda ugafite ubona rakantu kare sympathique mu ntoki True. Then you can see that I'm a jikapu chiachi. Na kujikapu ano, yo bakunzi ba Lagos TV, hand of tijikapu. Tui kujikapu, na angu tuajira na han. Yewe, na angu tuajira na hari ya. Nibyinshi cyane we komeza udukurikire gusa. Ndi kumwe na Robert, turi muri The Live Store, na hana ni mu muji ku iposta. Ariko, mukomeze murebe, turacyakomeza. Then, tujyende ku indi staff ya kabiri. Staff ya kabiri. Turacyari mu jikapu hano. Mu jikapu turacyari, mu jikapu zose na amalaibani zizi. Imwe ku yindi ubu iyi ni brand ya LV Louis Vuitton ni ukuvuga ngo abantu bayize babayizi kataha alright uraza kumbwira ikiro mukanya bugasubije uraza kumbwira ikiro mukanya Louis Vuitton yeah iyi ngiyi tuba tuyigurisha 60,000 let's go close the microphone mirongo 60 yeah na kalitse nayo ni 60 mirongo 60 difference hari ni iyi difference hari ni brand na shape umuntu ashobora gukunda brand imwe ndagakunda indi niyo mpamvu izi ngizi ni inama Laiban asanzwe dusiye mu gikapu cya cyane ubundi bwo kuba Laiban ubwoko bw'ama sunglasses dufitemo Cartier dufitemo Gucci dufitemo Prada dufitemo ubwoko bwinshi butandukanye dufitemo ama barberi dufitemo ama dufitemo ubwoko bwinshi butandukanye all right ubishaka naze muri Dile Live Store ku iposta opposite no kwa Makuza building exactly and then tujene pore uri mu kunyirukansa nicyo kibazo uri mu kunyirukansa sana no tugende dufite iminota 20 iracyari myinshi yukubwira abanyarwanda n'isi yose badukurikiye ku Lagos TV so what's this ibi ni biki none aya ngaya ni amasiga y'amataba abazungu bakunda kunywa ubona ko igihugu cyacu kirimo ubukerarugendo bwinshi cyane kandi abazungu hari ibikoresho biba biri iwabo baba bakeneye n'ahanga mu gihe baje gusura ibyiza by'u Rwanda anigeze kubona video y'umuhanzi umwe yagiye afata envelope kachi nibashyizemo ibiki ahita afata ngo ni ikigome yari muri make ikintu kigo ugira nabonye n'umuhanzi akaba n'umunyamakuru ko afata ku mavuta yakoze video agifite guti kigome okay ikigoma se ntago kigira ikibazo ku buzima ikigoma ntago kigira ikibazo ku buzima kuko ibi ni ibintu biba byemewe mu mashopu nta kibazo no kuvuga ngo biba byarapimwe nta kibazo kiba gihaye nta ngaruka byagira ku buzima bw'umuntu Hano briefcase yo briefcase se yo se abarimo ibigoma bingaye so umuntu yose yayibona gutye gusa ukuntu ahagaze kwanza what's this ibi byumwe nabyo ni amasigaze ariko noneho atandukanye agiye atandukanye ku biciro atandukanye no kuri carte ariko yose ni amasigs yeah ni nk'uko umuntu ashobora kunywa primusi cyangwa undi akanywa mitsingi ni muri ubwo buryo ariko byose bari inzoga So hano hose imuri Day Live Store akoska hagazangaye akakose we n'ukuvuga ngo zigiye zitandukanye ubwo wabongoyemo gakeya kuko uburyo ziguramo ntago zose zigura kimwe ariko ugereranyije ubu ngubu izi zose zishobora guhagarara nk'ibihumbi nka 200 200 wow umuntu afite amafaranga impamvu turi mukora interview dushaka abantu bafite amafaranga yabo umuntu uvuga ngo amafaranga we are spending gute amafaranga uya spinne gute ese wa spinne amafaranga ye ku bintu niyo mpamvu turi muri day Dile Live Store I think tugende pole pole handi mukubona ibintu byinshi cyane okay no let's switch a little bit reka tugende ku masaha noneho ejo bita isaha yahise yanjye ko mbona none ngiye kuyikuramo kaba yakana ko mbona ngiye kaba yakana reka then tangiye tubwe ku ma watch cyangwa anyways reka tukande pause gato no let's get to my watches yagende ku masaha tubwire ku masaha nashya kumenya amasaha isaha mu masaha umuntu agomba kwambara bitewe nuko yambaye kandi umuntu agomba kwambara ikintu bitewe n'uburyo skin ye imeze no kuvuga ngo nk'aya masaha urabona nk'ingi ni
micros inji ini micros iyi saha ni micros ubona ko ikoze muri silver no kuvuga ngo inji ishobora kwambara uri umuntu ufite uruhu rwirabura ukabona ni sawa cyane ubona ko iyi ngi nayo ni cartier nayo ubona ko ikoze muri silver nayo uyambaye uri umuntu ufite uruhu rwirabura byaba ari sawa cyane hanyuma iyi ngi ubona ko ni AP AP iyo dimaris pige nayo urabona ko iri mu ma silver ushobora kuyambara uri umuntu umujene ukabambaye neza cyane akabamo n'isaha zindi ziba ari igura ngahe Itu igurisha amafaranga 140,000 kabisa a discussion kabisa 140,000 pe eban ayange ngagenda magaze miliyoni mu munako ingi imwe ni boss indi nayo ni casio ubona ko izi ni saa umuntu ashobora kwambara kuri classic akaba yakazambara kuri kajo ugiye muri wedding ugiye mu manama hose ushobora gushyiraho ubwo nangahe imwe ibihagaze 120,000 mwaho ngaho ariko a discussion damn daylight store was going to organize ko mu Rwanda dufite izi jewels close to the microphone ayo ni ama Richard Mille na amasaha ari gutrendinga muri iyi minsi ari touch nshobora kukwereka iyi ni cartier Richard Mille this is Richard Mille na amasaha meza cyane ari touch ushobora kwambara uri mu ari touch ushobora kwambara mu ya check well Yeah. For real. Yeah man. Inji tu atugurisha around 180,000. So muri make babanze batubwiye ko bafite amafaranga bahaye miliyari yazana kayigaragaza. Yeah, nashaka kumenya ibyayo bageze hano muri Dubai Live Store. Na mpamvu yo gutega ngo nje Dubai ngo nje. Ah, ibyo cyarakemutse. Icyo cyakemutse nubwo icyo wasa. Usanze produit tutayifite hano ishaka. Ni wa diminsi biri kubikugezeho. Noneho. Deka tujende kuma kofi. Aba nje ni icyo bita ikofi. Ushobora gushyiramo marker ukagenda yunywera karikeri nta kibazo. Ko nubundi ngwinano kam. Nubundi hajemo COVID. Harimo na metero. Ushaka kantu kanisho kabika no kumufuka. Nta kibazo ugashyiramo akantu ka ukagenda yunywera gake nta kibazo. Ikibintu kwanduranya n'abantu. Oh, sorry, it's okay. Damn, na kubwiyana. All right, ibi ni mirone sine bicutuzani ha ibi. Paipa abazungu banweramo ibikamba byabo. Izi inkoro nazo za umuco nyarwanda usanga abantu. Uretse gato. Utubwiye ngo abazungu. None se nge soko ku rwanje. Uko yifataga inkono akagenda kishyera ebara inyuma ariya. Ni umuzungu se nawe? Oya. Ako mukunda abazungu shaho. Oya suku bakwiye. Umva yuko umuzungu wenyine ni we wenyine ugomba ngo ibi ni by'abazungu. Ahubwo abazungu baradukopi. Akenshi ye byashoboka. Ariko akenshi niwe baza kuzitugurira hano. Bo ni ukuvuga ngo bashobora kuba wenda bazikoresha cyane kurenza twebwe cyangwa se mu Rwanda nabo hari izindi bakora ariko zitandukanye n'izi ngizi. Ariko n'ubundi zose ziketwe inkono zitabi. Niyo mpamvu rero twebwe tuzizana mu rwego rwo kugira ngo umuntu wese yibonemo ku buryo ashobora kuza muri Dirayivu byibura ikintu yashaka kugura akaba atahava ataguze. Ariko nashyira kuba close to the microphone tugende pore. Amasaha. Nge nakubwiye uyu munsi abakunzi ba Legacy TV to me day light store. Ufite amafaranga ushaka kumenya n'amafaranga ndashaka kuzana igikapu kingana gutya kirimo amafaranga utwemeze kabisa apa kujya mwambara ibintu by'ibishinwa mutubeshe mujya ngo Dubai now na Dubai ari turacyari hano no gutanga ibintu biri OG dire live gahona no gutanga ibintu biri OG kandi biri brand sky no ibintu biri quart niyo gahona reka none tuve ku masaha reka tugende ku makofi sasa ikofi bakunda kuririmba ngo iko ikofi Nyereka ikofi aho nabika miliyoni yanjye reka dusetu yabika kuri mobile money ariko aho nayibika nkabika passport nako indangamuntu yanjye kate jone yanjye ni ye the best wa mitiramo umbwiye n'igiciro kubu ndashaka kumenya igiciro GR man onge yikubiteho GR man bro urabona ukuntu nahise yikubiteho GR man bro GR man trust me let me show you this is a brand bro GR man nangaye itwa tugurisha 25 ekara microphone nakubwiye close to the mic abantu barumva gute ibiciro kandi wirukanka iyi ngi itwa tugurisha 25 ekara hari abantu babashaka gutanga nk'ama gift ariko idahenze ariko wona ari nick ushobora kuri birthday cyangwa se ku mukunzi we biterwa
ushobora kumugurira iyi wallet kandi wamuhaye gift nziza cyane. Dub yitwa? Iyi bayita Joe Allman. Nganda shaka inshya kumite n'izindi marke ebyiri. Marke ebyiri. Mfitemo Joe Allman, mfitemo Benz, mfitemo Cartier, mfitemo Gucci, mfitemo Prada, mfitemo Ferrari. This is the Ferrari. This is the Mobla. Mobla. Ako mbere kuri kuri kamera nyine. Yeah. Let me show you. This is Mobla brand. You see? This is Mobla brand. All right, now kubwiye uyu munsi musore ara ngo ufite ibintu byinshi none kuri perfume. Abantu bagenda bahumura neza. Izingizo hana ni isaha z'abagore nziza cyane ziba ziri quality nziza cyane z'abantu ba mama bashobora kwambara bagiye mu manama bagiye mu makwe ahantu nkanga. Okay, eka tugende ku bantu bashaka guhumura neza. Umuntu amaze kunywa inkono yiwe ashizemo nakana kashya kugenda ahumura neza. Ashaka no guhumura neza. Icyo kibazo nacyo cyarakemutse twakizo tugomba ko tugomba kugikemura. No kuvuga ngo anga dufitemo ama parfum atandukanye dufitemo Jaguar dufitemo Prada dufitemo G-Black dufitemo Mobla dufitemo Black Gold dufitemo Prada dufitemo Jaguar dufitemo White dufitemo Versace n'izindi muri stock azirimo. Microphone please. Nkingi ni Versace. Versace njena insko Versace ari imyenda gusa kumi na parfum zirahari. Ikora ibintu byinshi cyane, bakora ama parfum, bakora amasaha, bakora marinette, bakora ibintu byinshi bitandukanye. Iyi parfum nayo ni Versace, ikaba ari parfum nziza cyane, zitari zimwe z'amakopi, ni original. Tukaba tuyigurisha ibihumbi 90,000. Mamen, usiko ufite ibintu byinshi cyane hano. Mbonye na kamera hariya, zira ni body camera za 4K. Mari 4K mbonye hariya ku Rwanda iriya kamera. Iriya ni kamera abantu bajyana nko mu mazi hano hasi ku buryo bashobora kunyana gafata amashusho yo hasi mu musenyi, hanyuma bakazaya amplitinga nyuma. Ariko usiko n'abana bato baba batekereje zandi ya maneti ndebe, iriya ni ya game. Reka tugende pole pole, reka kwinyirukansa. Reka kwinyirukansa, zara ndebe iyo maneti. Iyi ni maneti ya Expose. Microphone please. Yeah, wait. Cyangwa cha ko interview tuyire kanona. Ndagira ngo tuzane ibikoresho byose. Xbox. Ina manete ayo dufitemo na HDMI zayo iri full. Ni ukuvuga ngo hano tugerageza gushaka ibintu byose umuntu yashobora kuba yakenera ku kanga ni kuri Wall Street. Muri D-Live Store rero twebwe ni ukuvuga ngo iki kibazo twagikemuye. Umuntu agomba kuza gushaka produit akayibona atayibona agakora oda mu minsi ibika bimugezeho. True that, nakubwiye ngo uyu munsi none ku bantu bakunda ingofero hano umuvandimwe afite ingofero nakubwiye ngo uyu munsi ni danger uyu munsi ni lazima. Akazi kose ni ukuvuga ngo dufitemo ingofero zitandukanye ziri kajo amafurati kepe dufitemo buri wese yakibonamo umuntu ukuze umujene yakibonamo nta kibazo byaterwa no kukunda. Damn, mbonye usiko mugurisha ni machine hariya mbonye keyboard na ma computer ahari shuwa harimo ama i5 ama i3 ama i7 biterwa ni machine ushaka wowe uratubwira nta kibazo brand zose HP Toshiba whatever. Okay, all right, none byinshi wabizanye ndashaka none tuganire ndashaka tuganira umbwire urubyiruko ha ndabona hano ebantu bumeze na neza ari bumeze neza. Yes, sasa noneho ndashaka ko tuganira ku rubyiruko rwishwe n'ibyo byabwenge. Ese wowe kugira ngo ugere ku ibintu byose nawe watangiye ku gakarito. Urubyiruko muri iki gihe ruracyafite ibibazo, rurangiza amasomo rukicara kandi ntabwo ariko gahunda zimeze. Nawe urubyiruko muri iki gihe rufite ikibazo cyo kurangiza amasomo rugaterwa ihe bakora kuri imirimo bakishura mu biyobyabwenge, ariko ntabwo ari wo muti w'ikibazo. Twebwe mu gukora kwacu kwa ko twakuze tubona amakuru batugira inama abantu bakuru, ni ukuvuga ngo iyo ushaka kugira ngo utere imbere urabanza ugacururiza abandi. Niyo mpamvu nanjye nshaka kugira ngo ubu butumwa bugeze ku rubyiruko. Ntago ari ngombwa yuko wowe ufite igishoro ngo ukore ibyawe, ushobora guhera ku byanjye ukabicuruza ugafata ama percentage ukagenda usaving, hanyuma wowe ukazambwira uti ko maze kugera yanga nakora gute nka kugira icyo wakora. Natwe niko twatangiye twabanje gushuriza iby'abandi turasavinga, ubu natwe turi mu gukora ibyacu.
urubyiruko rero akenshi igishoro cyambere agomba gushaka ni smartphone akaza agahinyuranga muri commerce arakanyura muri Mateus agafata temu zinyinshi agapostinga bakareka gupostinga n'ibyo ubugoryi yamara gupostinga umuntu azajya mubaza kuko mukuru washobora kuza kungurira isaha hano ariko ashobora kuza kungurira isaha munyuzeho abyumva no kuvuga ngo iyo munyuzeho ngewe ngomba kumora percentages ubwo no kuvuga ngo acuje temu eshanu temu z'eshanu ashobora kunyura abantu ba 5 n'urugero ibyo ni 25 ubyukuri nashaka kugira ngo rwivanemo ibyo bintu bindi bashaka ukuntu bagomba gukora kandi bakoresheje ubwenge kuko natwe niko twatangiye ako akunda kuvuga yuko ngo ni gishoro muba mufite famille zikomeye zibaye bishoro muba mufite abakapo babaye bishoro umwana aravuga ngo kisangiye ndanje amashuri n'ubundi nakazi nagiraga baranyishyuriye wena natsinzwe ambona yuko inzirane kugenda nkinywera gati nkacyoma muba mufite abantu bakomeye babaye gishoro famille zanyu zazikize byashoboka yuko ntago nabihakana byashoboka ko harimo abantu bahe icyo gishoro ako gishoro cyambere ni mu mutwe kuko paction nge ibi ngibi ntago mbidisplaying anga ngo mbirye nge mbidisplaying kugira ngo abantu babigure no kuvuga ngo ufite smartphone ukazaho ugafata temu ugapostinga kuri IG yawe ugapostinga Facebook yawe ugapostinga kuri status yawe ntago ubura abantu batanu bakubaza abo bantu batanu bakubaza ntihaburamo umwugura icyo giye yaguze nge ngo percentage zawe ngo ya percentage zawe ejo wundi ukagaruka ukajya n'ahandi hantu handi mashop ukagenda ubikora gutyo mbara ngwiruzi kuri mu kwezi uramutse giye hongereza 5 ku munsi na amafaranga angahe abantu bamwe na bamwe bagurisha ibintu nuko na abandi genda abona ku giti cyanjye genda abonya muri day life store na abandi genda abona hano kwa rwangura opposite no kwa makuza abandi banago sinda babonago baranyemeza ariko nashaka kubaza akandi kabazo kamwe konyine ukunda muzika giye nkunda muzika ukundi njyana nkunda njyana ya hip hop bamwe ngo bambika abanzi gusa nawe wambika abanzi bonyine ni hama ngo mwambika abanzi gusa nabandi bantu mwambika umuntu ari umwanzi ngo ntabwo yakwinjira mwana wanjyewe ntabwo ariko gahunda imeze intego yanjye ni uguha buri muntu wese ukunda ibyiza yaba ari muri roko cyangwa se ari international apfa kuba akunda ibyiza ageze hano muri live store agomba kubonamo ikintu yifuza kandi cyiza ikintu yifuza kandi cyiza ni mwe mwanzi mu Rwanda ukunda cyangwa wanakundaga atakiri ku isi wenda uhari ninde udahari ni biragoye kuvuga ngo ni ninde kuko buriya njyewe akenshi nkunda message buriya umuntu wese uririmba atanga message mu agaciro cyane reka nibwo ikibazo nawe nkubaje nakubajije ngo mbere hari umuntu warundangajemo gato nakwa ni nk'indirimbo warara utumvishije yandimbo wumva like nagushaka kurya muta yumvishe n'urugero ngiye mfite indirimbo naye kubwira ngo ndimbo ya Whitney Houston yitwa my life is all nagushaka kurana yumvishe we ni nk'iyihe ya hip hop muri ndirimbo za hip hop muri local cyangwa international wambwe kunda hip hop njye nakwi ni indirimbo what you know you cannot sleep without listening to that song indirimbo you know udasinze uta yumvishije wanagiye na ringtone yawe indirimbo bita ndabura fireman buriya ndayikunda cyane kubereye mavu harimo message nyinshi cyane nk'iyi message yakubatse ni nk'iyihe indirimbo yose guhera hitangira kugera irangira yose ni message no harimo akantu wavuga n'urugero nge nakuye indirimbo ya Jay Paul nakubwira aho nari ndyamira n'umwe wansuye n'ubundi nzigendera ibyo na iyi message nange yaranyubatse we ni nk'ire jambo ririmo ndabura muri ndabura ari ahantu avuga ngo ayinzovu zirwaniye abene ki ngo bacike iki sinzi ukuntu yabivuzemo ariko muri ako kantu nyine yaka just ni ukuvuga ngo indirimbo yose ndayikunda imirongo yose ndayikunda ariko ako kantu yakavuze numva ari fresh cyane ubyuka sanga hapi uzana ukazi ubyuka sanga hapi ugera hano sanga hapi njyewe ubundi mbyuka saa moya nkagera aha ngaha saa 3 ngo mbanza gushyira ngo uri umunebwe ntago ari ubunebwe ni ukuvuga ngo ako umuntu ufite ibintu byose ubyuka saa moya ikintu kibitera ahanini nk'ubu ngubu ngewe ibintu byose mba ngura mbigura online mba ngomba kwanda gushyira ibindi bintu ku murongo bijyanye n'akazi ese wabigura gute kandi ubyuka saa moya uyigura online akenshi urodaringa kodaringa yo ni ukuvuga ngo bigufata undi mwanya uwo mwanya nawo nkuharira akazi ntabwo ari ukuvuga ngo n'ubundi ni ukuvuga ngo mba ndyamye ahubwo ni ukuvuga ngo uwo mwanya nawo mba nawuhaye akazi nkabaza nkitekerezo nkamenya ukuntu ngomba gushyira ibintu ku murongo Okay, muri free time yawe ukunda gukora iki? Ibyo cyangwa ariko ibintu urabirota mu nzu zawe ibintu ujya ubirota urara ukarota byo wire ukarota this ukarota amasaha ko byose ni ibirota inzozi zanjye ngenda rota
the live store. Ndarota produit abanyarwanda bakeneye ndarota produit abakiriya banje bari kumbaza nizo nzo zizanje ngano ngambira nkirijoro ni cyane nagwizurota irijoro irijoro ah izo zirijona ndumva zanjabutse anyways urakoze sana okay thank you ngagira ubutumwa ubwira abantu bakunda gusa neza kwambara Ray-Ban nziza kwambara isanziza kwambara imeta usko eh imeta bashya kwambara imeta nziza abantu bashaka bose gusa neza batugana tukaba ibintu byiza bifite value kandi bifite quality n'izi nabana na amasilver izi ni silver z'ubwoko bwose butandukanye muri kumva eh ntaga ibyayo ni biranga byipya tumuntu yambaye ejo kigata cy'umukara kebwe no kuvuga ngo kayitukara oh ya yingi urayogana uyambara imyaka n'imyaka ashaka ukazahiraga nabuzukura okay nakubwiye hano muvane mafite ibintu byinshi turi kumusozo ariko ha izi zo barambeshe aya izi nza bapumukeri izi aya izi aya izi nza kumukeri aya na marayita ugomba kumwe ariko izi nza nabapumukeri ubu bafite nabakajuga ubu bafite okay anyways big brother yakubwira urubyiruko turi kumusozo kandi wakoze kuduha umwanya kandi ubwiye n'abantu baze hano byose reka nguye microphone ariko ifatiye hano hasi kugira ijwi risoundinge neza babwire byose microphone yawe kamaze guhema na pumukeri zawe turishimye cyane kwa mwatuganye Paxton twebwe ni ukuvuga ngo muri daily live ikintu twagira urunama w'urubyiruko no gushaka ukuntu batujoininga tukabereka ikintu bagomba guheraho bagashaka imirimo bakareka kujya mu biyobyabwenge ikindi abantu bose bashaka gusa neza bagomba kutugana tukabereka ibintu byiza ahangaha dufite kuko nibo twabizaniye nta bandi twabizaniye dufite amasaha dufite amasangrasi dufite amakepu dufite amawaleti dufite amasiga dufite more things cyiza rero mwatugana tukagirana imikoranire myiza murakoze